Umugore ari mu kazi nta kibazo, ari kumwe n'umusaza we. Ahasigaye ureka abantu utazi bakava amahanga bakicara muri biro yawe ukaza kuranjika umwana. Amwishe cyane rwose. Koranga. Ndabona ari wowe tuzakora. Ngo iki? Ibyo numvishije nibyo? Umvije iki? Mugeze aho kwica umuntu. Njye nakubwiye. Umva, njye sinshobora kwihanganira umuntu. Urumva? Uzi amabanga yacu. Nakubwiye ko umuntu wese uzi amabanga yacu azapfa. Ngo urimo urarengera, urimo urahubuka. Sekibi we waramemukiye. Subiramo amagambo uvuze mu kanya. Nari kuvuga ko nari kubaza aho Paul yagiye. Uwahoze ari bosi nyine ndi kumubwira ko yaba amafaranga nyine nkagenda numva nashaka kuba nagenda. Buriya yagusubije gute? Yanshubije se ufite ikintu cyo kibazo ufite gusa. Wowe wamusubije gute? Njye namubwiye ko nta kibazo nawe yakureba ukamufasha. Niko urumva ushaka gutaha? Ntabwo aricyo kintu ushaka gusa. Umva ntabwo umbeshya, sibyo? Mbwiza ukuri. Nshaka gutaha. Okay. Kamworohereza akazi rero. Niba ushaka cyane nashakaga amafaranga. Bishobotse nyabonye nkagenda. Umva rero mbabwire mwembi. Utwo tugambo twanyu murimo ibyo simbishaka. Hanyuma wowe niba ushaka gutaha. Ciao. Taha. Ariko ntusambaze ikintu. Ntuzagire icyo umbaza. Ciao ugenda. Kiravuga. Ese boss ntabwo nakomeza akazi gutaha ntabyo ndabyemera. Ngo? Ntabwo nakomeza akazi gutaha nkabyihorera. Nkabyikuramo. Ariko chef uribuka ko adafite amakontra. Oya, ceceka. Ntabwo nguhaye ijambo. Jya uvuga baguhaye ijambo. Kontra wowe uyobewe kugira ngo gahunda. Okay, umva. Niba ari byo rero, niba ugiye gukomeza akazi muri ino kampani yanjye, sinzongere kumva ubunze utugambo. Urashaka gutaha. Ciao, genda. Genda. Sawa murakoze. Niko. Ngira ngo ibya kontra ubusana umwangisha wibuka amasezerano dufitanye. Ndayazi. Urayazi. Wibuke. Wibuke ko ugiye kujya ukora udahembwa. Ndabyumva ariko namwe kandi na bimwe byo kuvuga ngo tuzajya tuguha make, njye n'umugore twarabiganiriye dusangana wapi tayakwiriye. Wajya uzana amakuru hajya wavuze ko utaha ejo. Ariko mwumva ubuyobozi butabaho. Se ngo utaha numva kuvuga ngo utaha mu izindiro. Ubuyobozi ubuyobozi ko butabaho. Kumvikana ubuyobozi inyandiko irahari urabyibuka neza. Twasanze nta natanu ukwiriye kuko twasanze uri umugambanyi. Ariko jye sindi umukozi wanyu. Kandi guhera ejo ndatangira kugukontorora ndebe ko ukora neza. Jye ndi umukozi wa kampani sindi umukozi wanyu. Niba mwumva ko nkora nabi ngende ngende. None kampani iyobowe nande? Kandi ikindi nshaka kuza aya magambo uri kugenda ubunza mu bakozi bashyiramo umutima mubi sinyashaka. Menya ibyawe, wowe ufite case yawe n'abandi nabo bafite case yabo. Please. Ngaho komeza akazi kandi bonne chance. Theo, rwose mbabarira untege amatwi. Niki kibazo ufite? Kuki aho umaze kubera umuyobozi muri iyi kampani ndi kubona watangiye guhindura imico yawe? Habaye ikihe kibazo? Reka nkubwire, sibyo? Njyewe ndi kureba ntumiwe. Watangiye kwihererana abakobwa, utereta, ugira ute? Narababashije utagira ngo watangiye kwerekana abakobwa, sinzi ibintu urimo, reba utangiye gufata kumena amaraso. Umukozi wanjye wankoreraga twe tumaranye umwaka, ankorera neza nta kibazo dufitanye, dore ngo uramuhitanye, ariko waretse guhubuka. Ibintu urimo urabizi, uzi ko ngo urebye nawe ushaka kwisanga wagize mu munyururu. Ndiho ibintu urimo ni ibiki? Washoje? Washoje? Nashoje. Umva rero twumvika. Ndagira ngo twumvika. Sibyo? Ibyo nkora ndabizi. Sibyo? Ubwo mpereye kuri icyo kintu, kuri icyo kibazo wari uvuze ngo cyuriya mukozi. Sibyo? Nahereye ku cyo ahangaha mu bakozi ugenda ubihugikana ntazi utuntu urimo kugira. Icyo ngicyo nta kintu nakivugaho kuko ni amagambo. Ubwo icya mbere cyo ntabwo uramfata. Nose ubihugikanye yo kubabwira uduki. Bibaye inshuro imwe cyangwa ebyiri uzango. Urabona tuzatera imbere gute utanga ibyo bintu by'amatiku muri kampani? Ntabwo ari amatiku. Uragiye wirirwa mu bakozi b'abazangu dewo. Sheri, wagabanyije ibyo bintu. None se reka nkubaze, ndi umuyobozi wa kampani. Noneho sinzavugane n'umukobwa muri kampani. Muvugane ko muvugane iby'akazi kandi mu mwanya ukwiriye, apana utuyira ntazi twari twese ugenda kuyobewe. None se turereka wakoze wasanze tuvugana ibiki? Iki se ko wari bendereza? Sheri, reka twumvikane n'ukuri. Urimo urarengera, sibyo? Ntiwigeze umfata ndyamana n'umukozi wa hano. Ntiwigeze unasanga hari igikorwa ndi gukora ndi kumwe n'umukobwa wawe. Ariko ibintu wabiciye, ese abakozi nibabona uhora uri kuvugana nabo amagambo adashinga ngo dewo, icyo gihe bazakubaha. Ariko byose niwo bitera. Ninjye ubitera? Kuki uri kunsuzuguza ariko uri kwenda ubiheguke no kubabwira ibiki kuri uwo muyobozi? Niba aricyo ushaka kubabwira kuki utantumwe ngende mbabwire, cyangwa ubabwire hamwe hose mu nama? Urafata umukobwa amwihugikana umubwira iki? Yambona akagenda. Sheri, please. Kunsuzuguza arababarira, ngomba kuvuga ibindi. Ibyo ntabwo bishobora gutuma dutera imbere. Ayo magambo yareke. Ayo magambo yareke. Nawe reka kugenda usuzuguza rero bari abakobwa. Dore dufite ibintu byinshi byo gukora. Dufite ibintu byinshi byo gukora. Izi ni kontra. Ibi byose twabirangije. Mbere yo kujya wirirwa uri mu bakozi ngo dewo. Ayo se si amakontra tugomba gukora. Nini nibyo tukubwira. Muri si ibintu urimo ni uri kubura kuza ngo dukore ibintu bijyanye n'iby'akazi, aho ukajya mu bintu bitari ngombwa. Nkuriya mukozi mbabarira ugize ukuri nk'ubu sindabyumva, ndimo ndamwibuka nkumva agahinda kaje, umva amarira, umva ni ukuri n'ubu sindabyumva neza. Ako sheri, sindabyumva neza. Reka nkubaze ikibazo kimwe kandi unsubize. Gahunda yanjye nawe si ugutera imbere. Yes. Gahunda yanjye nawe kuva kera si ugutera imbere. Nese uri mu iki ko ufite amarangamutima menshi? None se uriya mukozi yari kuzatubuza gutera imbere koko ku buryo umuhitana? Ngo usobanure ukuntu yari kuzatubuza gutera imbere. Ugomba kumenya ko akazi kariko kose habamo gutanga igitambo. Uranyumva? Ubwo uriya mukozi yabaye igitambo. None se reka nkubaze, uribwira ko bakoze iperereza, urumva? Cyangwa se uriya mukozi ajya akabivuga, uribwira ko noneho wasigara njye cyangwa njye nasigara? Yagombaga gupfa. Ibyo bintu tubyumve kimwe chérie, sibyo? Kandi ikindi njye sinshaka ko ugira amarangamutima, kuko nukomeza ibyo bintu urimo, si amarangamutima akuguhera ubu ngubu. Ndagusabye nujya ukora ikintu basi ujye ubanza ukimbwireho, sibyo? Tucyemeranyeho bihugambiye n'ubwa nyuma untunguza ikintu nka kiriya, nawe wibaze ngo utunguje, ariko oya gerageza tujye tubiganiraho. Umva, ntabwo ari uriya gusa, njye nakubye ko umuntu uwo ari we wese udufiteho amakuru akwiriye. Iyo mbimenyere ko uriya mukozi ushaka kubirangiza kuriya, ntabwo nari butume yinjira muri aya mafuti yacu. Ubwo rero ngira ngo nakweretse iyi konti, ariko nizere ko bitazongera, sibyo? Nizere ko bitazongera, kuko ibintu byo gukora ibintu uhubuka iki bishobora kuzaduteza mu bibazo tutazi, ukabona polisi iraduteye aha ngaha, sibyo? Nta kibazo, ukomeza akazi, ariko ibintu byo niba aricyo ushaka kubabwira ujye ubintuma ubimbwire, mba mpari, nta munsi mba nasibye muri ako kazi. Nta kibazo chérie. Ngira ngo nakweretse kontra, iyi ni ya company. Yusa nibyo bazanye ngo tugomba gukora. Harimo amafaranga, harimo miliyoni 4, miliyoni 4. Ibi ndabizi ari ukubusha. Ndagira ngo nuko ngiye ndi gukora ibintu wowe ukagira ngo akazi ariko umaze kukamenya. Ndashaka ngiye kumva bari abakozi bose, sibyo? Ndashaka ko bari abakozi bagomba kujya bataha saa 12. Ibintu byo gutaha saa 10 oya, ni saa 12 kuko dufite akazi kenshi. Amasaha niyo babwije, ntabwo niba batangiraga uzabinanirwa ugazataha, ubwo akazi kazaba kamunaniye. Baba batangiye igihe, hari abana benshi bashaka gukora, batangiye igihe ki? Batangiye saa 12 za mu gitondo. Ayo masaha uzi mu iki gihugu cy'u Rwanda batangira aya masaha kuva saa 12 bataza 12. Nakubwiye ngo reka amarangamutima niko bimeze, ahubwo guhera ejo ubabwire ko akazi ni saa 12, gutaha ni saa 12 za nimugoroba, niko bimeze. Ariko uzi kujya gufata imyanzuro wowe ubwawe wenyine gusa, tugomba kubijyaho inama tukareba icyakorohereza abakozi bacu, urumva? Ntabwo tugomba kubafata nk'atari abantu, urumva? Bagomba kubona umwanya wo gutaha bakitegura, n'uko kubyuka bakabona ukuntu bakora. Ntabwo ibintu ari byo. Ko abashinwa se barara bakora? Ni abashinwa ngira twe turabashinwa. Ngo nawe reka tubagire abashinwa b'abanyarwanda, ntacyo bagomba gukora cyane. Oui. Gukorera muri iyi kampani? Okay. Kampani yanjye irabishobora. Miliyoni? Okay. Noneho ndahabona. Okay, ndaje tuvugane. We nta kibazo, ntugire ikibazo, company yanjye ifite ubushobozi. Yes. Wowe turashoboye, ntugire ikibazo. Sawa. Urakoze cyane. Ibi mwajye mwandika mu Kinyarwanda. Ariko njye sinarinzi ko utazi Icyongereza. Ibyo ntabwo bikureba. Kuba ntazi Icyongereza ibyo ntibikureba. Gusa njye nagusabye kujya umpa raporo mu Kinyarwanda. Ibyo bintu sinabikubwiye. Ariko wibuke ko wibuke iki? Ntabwo twabona isoko dukoresha Ikinyarwanda gusa ihene n'ihebeba gusa, nta kundi ishobora kuvuga, ariko twe turi Abanyarwanda kandi dusobanutse. Uvuze ngo? Ntabwo twabona. Oya, subiramo iryo jambo uvuze. Ndavuze ngo ntitwabona isoko dukoresha ururimi rumwe gusa. Okay, uri umunyamerika cyangwa uri umwongereza wowe? Ndi umunyarwanda. Ese kuki, uretse mubaze, kuki mu Bushinwa kampani zose zikora mu Gishinwa, kuki batanga raporo mu Gishinwa? Ibyo ni ibiki twishizemo? Ntabwo twabona amasoko. Ubu se reka nkubaze, umuntu twavuganaga ugiye kuduha isoko rya miliyoni 10, wumvise mvuga icyongereza njyewe? Ibi ni ibiki mwishizemo? Njye nakubwiye ko kampani yahindutse. Niba waratangaga raporo mu cyongereza uyiha Paul, ibyo byarahindutse. Njye ugomba kumpa raporo mu kinyarwanda. Ubundi se reka nkubaze, nta kinyarwanda uzi? Nacyo ndakizi ariko. None se ni gusa ikinyarwanda, ni gute unanirwa gukora raporo mu kinyarwanda? Wizeye? Wize ku kihe kigo ku buryo udashobora gutanga raporo mu kinyarwanda? Cyongereza, paje 1, 2, 3, 4, paje 5 mu cyongereza. Ndaza kubikosora. Ndajya mbizana mu kinyarwanda. Habineza, ndagira ngo twumvikane. Nakubwiye inshuro zingahe gutanga raporo mu kinyarwanda? Ibi mbikubwiye kangahe? Cyangwa mushaka kundeba mu mutwe gusa? Ntacyo, niba ari ikinyarwanda wumva gusa turabikora. Nzajya nzizana mu kinyarwanda. Ntitumenyerane, ntumenyere. Niba ari ikinyarwanda, njyewe uzi indimi mvuga njyewe? Reka n'icyo cyongereza ntikinani. Ntazo nzi. N'icyongereza ntagishobora, ariko njyewe ndashaka raporo kibuze n'ibura ngo ugiye kuyikora mu Giswahili, ururimi rwo muri East Africa. Uragenda ukora ibi. Ubu se ko nzi igifaransa birenze, njye nzi igifaransa birenze ndusha n'abafaransa, urumva? Kuki ntakunda kukivuga? Simbizi. Oya rwose twumvikane, ibyo dusabwa ndagira ngo twumvikane kuri iki kintu. Nimongera kubona uzanye raporo mu cyongereza, nkabona uranyandikiye mu cyongereza, kandi igihe mvugana nawe sinzumva uvuga icyongereza, ushyiramo ijambo riri mu cyongereza. Urumva, hano turi mu Rwanda, tugomba gukoresha ikinyarwanda. Ntabyo bivanga amasoko mpuzamahanga iki. Toka! Sekibi we waramemuki.